Bamufashe nje namukoma. Njye ntawujya. Ikiza cy'abarabaniga ni bene wacu. Namukubita. Bene wanyu. Uzanye kamwe. Uzanye kamwe. Gafite ubwoba. Kandi ubwoba kawe mwiya nko wabushya. Uzi ikibazo? Bamukona. Ikibazo ni kimwe. Bene wacu ni bo babi. Ni abatuye ni abafarisayo. Ayiga data we. Noneho abo badeba ni ibi. Oya mureke bene abo baramutse baje twahita tubigushiraho twese. Ni gute wowe ntabigushiraho? Nawe ni mwene wawe, nawe ni mwene wanyu. Si wowe wabivuze mbere se? Nawe ni mwene wanyu. Ni gute mwene Twamushinga akagadi sibyo? Niko tumushinga. Ewe. Yewe. Uko ikibazo mpaye urwaboze sha. Mwunga. Oh, ikibazo ni kimwe cyo kuba umuntu yari yarahinze. Yahinze neza asarura. Uzi ko tumuhombeje agafu. Ikibazo ni kimwe. Ntabwo umupira ahomba. Badufashe mwabahungu mbabyije ukuri. Usibye kugira ngo badukuremo iryinyo n'ururimi babigire capati nta kindi babikorera. Umva. Ibyo bintu byose uvuze ngo babidukorera mwa. Nabidukorera. Amahirwe mbuga njyewe nuko ntagiye guca. Nanjye sinagiyemo. Si wampaye dore niwe waduhaye. Bapima ikirenge. Si wampaye. Uzi umwaka ufite n'ukuri kubura. Oya nimba bagwaye bimusubire. Bapima ikirenge bagenda baragenda. Wambaye Urabona ko bahinze ni mu gitabire. Yambaye bote. Kuba ari mu gitabire bivuze ko zino bareba kino kirenge wajya ni cya Yusufu. Njye nagiye nambaye ibirenge. Yaryoshye mwe nk'abakera. Rero kambasesege twagiye i Kigali. Ntabwo nino abantu basoromaga igisoro bakitekera. Reka kujyaga kuko dusigate nta twabona. Ari kubeshya. Kigali mbere byose naje i Kigali. Tubihindure noneho. Ndigumira kwirira imisigati zo mu cyaro da. Twaje gutora n'ibirayi by'abandi ugakurukotsa. Ngo ariko mana ngo hari ibintu bizajya i Kigali ngo kuryama ku manywa reka. Kuryama ku manywa Njye sinaryama. Wasinzira mwa. Yasinzira utariye. Umuntu w'umugabo yagira ibitotsi ku munsi. Gusinzira ruba ari urugamba. Muba muri kuryama ibiki? Mwazajya muragira muba muri kuryama ibiki? Ni gute mbese utarari kugira? Utarari kureba? Ngo amaso gakakije. Yego. Mwabigeni. Gakuriye warebye icyo waba ubaye. Nta n'igisambo ribuza ko twumvira ziri. Ingoma ziriya karoti zose mwa. Ziriya karoti mani nawe mwa ziriya karoti ubisubire Ariko mwa. famiye ya Badewa yose iribaga. Ni cyane. Famiye yacu iribaga. Ya Badewa. Ziriya karoti uzi ibyajyane mu Ariko kwari. witwa ndiriye he? Witwa ndiriye he? Oya ndabizi mugendaga muravuga. We ndiriye he? Igisambo. Uri igisambo. Uri igisambo. Ariko wowe ni igisambo. None weho kuri kumyita ngo ndiriye wowe uri kurira. Njyewe. Ari kurira ku gisambo. Njyewe ndi kurira ku gisambo kubera ari weho wazizanye. Maze ubundi mu bisanzwe burira kuri njye ndiriye. Yego. Uzanaba iwacu. Uzaba iwacu. Urabishoboye ngo uzambare sheri wanjye. Sheri wawe nzamusohoza wo. Cyane nikigwaraga mu mutwe ra. Mwe turi abasivili abandi ubona ukuntu baba biyambariye neza. Birabashyiraga mu matwi mana byitwa ngo iki? Birabashyiraga mu Buriya yavuye i Kigali vuba. Irani tangawizi. Irani za tangawizi. Uriya mwana ubonye avuye i Kigali vuba mwana. Irani tangawizi yambaye mu mutwe. Ikibazo ni kimwe. Njye barambwiye ngo umuntu wambaraga biriya bintu ngo aba afite amazi mu mutwe. Ya tangawizi. Amazi ko arayafite. Umuntu wambaye biriya bintu akaba afite amazi mu mutwe we afite ikihe kibazo? Oya. Biriya banyuze nk'umviraga nk'umuziki w'abantu bakoraga indirimbo z'Imana. Ngo barabakoraga indirimbo z'Imana. Umva sha mwanya. Umva se. Oya mureke. Umva se. Ngo muri abo bakoreraga ngo indirimbo z'Imana. Umva se. Noneho Ikibazo ni kimwe, waganira n'uyu muhungu uko njyewe reba uyu muhungu uko ari wamba wambwa. Oya nyine, wewe sibyo, uriya mujama ruriya runtu atambutse rwabagamo indirimbo z'Imana. Ewe. Ngo tuzaje. Sha. Ewe, side waba yanyweye ibiki ya? Umukunda. Gusubira igisabo. Ndabona aho batari kurya. Ngo urumva nta soni ufite. Waduhamwa. Waduhamwa. Uraduhamwe. Oya. Rero buriya nta mukocora. Kajye mu mwanya wa Vinga.